mbabwira isano wenda nari mfitanye na Jay ku buryo kwihangana byaranze, amarira aba menshi, ndavuga nini ndamuka nkoze ikiganiro ndi bubyutse imbamutima z'abantu benshi, kandi nari narihaye intego ko nyuma ya Kizito Mihigo, nyuma ya Joe n'abandi nyine b'abantu bapfa kuvuga uti birambabaje ukuntu bingeza ahantu mu misokoro. Nari naravuze ngo nta wundi nzongera kurira, ariko naribeshyaga kuko ntabwo ari bo bonyine nakundaga, cyangwa se wenda nabivuga gute, cyangwa se n'ubu ngubu nabwo ntabwo navuga ngo nyuma ya Jay nta wundi nzaririra. Ni ikintu gifite igisobanuro bwacyo. Imyaka 33, fata amatariki yapfuyeho, tariki 2 z'ukwa 9 2021, iyo uziteranyije mu byo bita numerology ubona umubare 7. Jay rero wenda ubivuze mu buryo wemera, abemera mu buryo bwa Gikristo bashobora guhita bavuga bati ni umutagatifu, yagiye ahantu heza, ugira uruhare mu rupfu rw'undi. Uriya muntu ni ubabaje, franchement uriya muntu ni ubabaje, ni uteye n'agahinda kurusha uwugiye. Ahubwo tubabazwe cyane n'uwagize uruhare mu gutuma hagira umuntu ugenda mu buryo bumeze kuriya, mu buryo bubabaje, mu buryo buteye agahinda, mu buryo buri injuste. Kuko injustice utanga uyu munsi ejo uzayigarurirwa uko byagenda kose. Ayiwewe, niba mushaka kumenya neza icyo bita kurwanya inzego, mu buryo muvuga muti kuva yaranize daso ni byiza, muzabaze nako bwo nta gihari, muzabaze bene wabo w'umuhungu wari wariswe Ndimbati uko byamugendekeye, avuze ati ipinga umwanya mbikiye inyuma, ipinga umwanya mbikiye imbere, kuki mushaka ko mpindukira mukarinyambikira inyuma? Icyo ngicyo cyonyine, amasasa ngaye mu gatuza, s'il vous plaît. Aho ngaho wazisanga umeze nka kakabwana kiganye inka kunya mu rugo. Police, ribu, kubera iki uyu munsi ushobora kumva ijambo police ukumva ribu ugahahamuka? Byaba bitaniye n'icyo bitaga rwasira. Ubwo ndagiye rero Jay Polly ndamushuhuje, maze kumusuhuza ewana numva ndishimye, kandi yaranshuje pe. Yararebye uwo mugore yari yambaye ipantaro y'umukara n'ishati y'umukara, ndabyibuka. Noneho nanjye nari nkeneye igitenge nacebuye, kumwe iyo tugiye mu isoko tugenda twambaye n'agatambaro mu mutwe. Jay Polly yaranshuje, s'il vous plaît. Naragenda avuga ibi se birashoboka? Ntabwo bishoboka. Aransuhuje n'ukuntu icyo gihe 2011 se ubwo nabaga ngo nari imeze wa mugore witwa Nyirandarwemeye Nyakagore, niko nari imeze, n'ikamba mbiri za umoja n'agatenge n'akandi gafunze mu mutwe. Jay Polly aransuhuza. Ntabwo nari nakamenye yuko ari mukuru wa Jay Polly. Noneho we yajyaga kubona akabona ashyizemo Tuff Gang ngiye ibicu, yashyiramo indirimbo ya Jay Polly nkagira ibicu, agahita avuga noneho nyuma nibwo yambwiye, abinyibwiye wenyine ku giti cye, nibwo yambwiye ngo ariko ngo urabizi ko Polly ari murumuna wanjye. Impamvu yabimbwiye rero nayo ni iki? Ntabwo yabimbwiye kuko ashaka kwivanta, nabyo ntabwo mbyemera, murambabarira, ntabwo mbyemera. Ntabwo nemera ko biriya bintu byamuhita nonyine, kandi wumva yarabisangiye n'abandi. Bonjour ou bonsoir selon l'occasion, selon les endroits, selon les continents. Bonjour les amis, bonsoir les amis, bonsoir les frères et sœurs. Niba abandi nyine tubana umunsi ku wundi muri kuri Icon TV, mukahagera mukareba ibiganiro, gakanda like, mugakora share kugira ngo bigere ku bandi benshi. Ni Icon niyo TV turiho, ni Ingara Creative Arts Network. Turabanza kubiseguraho. Iminsi ishize tutabaho ikiganiro, yari igiye kumara icyumweru. Narebye aho mperukira gukora ikindi kiganiro, icyumweru cyari kigiye kwihirika kubera ko nagize utubazo twinshi, nagize uburwayi ngiye ku giti cyanjye, hanyuma
ariko deja n'igihe nakoranaga ikiganiro na Bugingo narabyumvaga ko numvaga ntameze neza ntazi ikintegereje. Hanyuma mu gitondo gikurikiyeho nibwo namenye inkuru mbi ko umuvandimwe inshuti atari bya bindi byo kuvuga wenda ngo ni ukuba umuntu kuko yahise aribwo uhita utangira kumwita inshuti. Jay Polly yari inshuti yanjye, murabizi nakoranye na mukuru we kuri Radio Flash. Ntabwo Jay Polly namufataga nk'umuhanzi gusa uri aho ngaho, ahubwo yari nk'umuvandimwe kuri njyewe, kuko kugeza na n'uyu munsi abana banjye bita Maurice tonto wabo, donc ni uncle wabo. Niyo bamwiyaderesaho ntabwo bamubwira nk'undi muntu uwo ari we wese. Ndaza ndababwira impamvu. Wenda murambabarira nivugeho kuko abantu benshi ntabwo bakunda ko umuntu yivugaho, ariko aha ngaho ntabwo nabasha kubitambuka nkivuzeho. Mbabwira isano wenda nari mfitanye na Jay, ku buryo kwihangana byaranze, amarira aba menshi. Ndavuga nini ndamuka nkoze ikiganiro ndi bubyutse imbamutima z'abantu benshi, kandi nari narihaye intego ko nyuma ya Kizito Mihigo, nyuma ya Joe n'abandi nyine b'abantu bapfa, ukavuga uti birambabaje ukuntu bingeza ahantu mu misokoro. Nari naravuze ngo nta wundi nzongera kurira, ariko naribeshyaga kuko ntabwo ari bo bonyine nakundaga, cyangwa se wenda nabivuga gute, cyangwa se n'ubu ngubu nabwo ntabwo navuga ngo nyuma ya Jay nta wundi nzaririra, naba mbeshye, kuko urukundo rundimo ntabwo ruzashira kubera yuko abo nakundaga bahise, ariko hari n'abandi. Rero nabivuga gute, navuga ko wenda mvuze ku kintu gito cyane cya constant nakoze nyuma yo kurira, nyuma yo kubabara, nyuma yo kujya mu gahinda, nyuma yo kurwara umutwe ugamara iminsi myinshi. Igihe cyose yari atarashyingurwa numvaga ntashobora kuzamura ijwi ngo mvuge, nararibuze pe, nararishatse ndaribura. Navuga ngo kugeza ubu ngubu umwanzuro nafashe ni uwo kutongera kubabazwa cyane n'umuntu utambutse. Bien sûr abatuvuyemo tutazongera kumubona n'aya maso gutyo, ariko njyewe ahubwo muri meditation nafashe umwanya nkora meditation, ntekereza cyane kuri Jay. Ndeba itariki yavutseho ntabwo nyiza, ariko bavuze ko yari amaze imyaka 33. Ni ikintu gifite igisobanuro bwacyo, imyaka 33. Fata amatariki yapfuyeho, tariki 2 z'ukwa 9 2021, iyo uziteranyije mu byo bita numerology ubona umubare 7. Jay rero wenda ubivuze mu buryo wemera, abemera mu buryo bwa Gikristo bashobora guhita bavuga bati ni umutagatifu, yagiye ahantu heza. Abandi bakavuga bati ari kumwe n'Imana, ari mu gituza cya Aburahamu, bitewe n'ibikorwa yari asigaye akora, n'uburyo yari asigaye yitwara, n'uburyo yari asigaye yumva ubuzima. Hari n'uwo nabonye avuga ngo yari ari hafi gukizwa. Nagukosoraho gatoya, ahubwo yari yarakijijwe na cyane no kurusha abantu benshi biyita abakristo, ariko ugasanga ubukristo bwabo bugarukira mu guhimbaza no kuvuga Yesu. Ariko aho ngaho wenda twaba tugiye guca imanza cyane, kuko hari uguca imanza ugerekaho umuntu ibyaha no guca imanza ugerageza kumutagatifuza. Ariko Jay ntabwo ndimo kumutagatifuza. Polly ku myaka ya 33, itariki yapfuyeho ikabyara umubare 7, ntabwo ari ibintu biri aho ngaho gusa bisanzwe. Ni ibimenyetso bigaragaza ko aho ari hano mu isanzure ari aheza, ntabwo ari hahandi habi arimo guhanirwa, cyangwa cyane ko iyo ukurikiye n'amateka usanga ari umwana ukomoka mu muryango utari ntabwo ari ya miryango usanga iba yaragiye igira, nabivuga gute, umubyeyi wabo ubona amenye nyine nabashe kumenya, ni umubyeyi ibyo ari byose ufitanye connection n'Imana, ku buryo udashobora kuza ngo uhite uvuga uti wamukura umwana mu maboko gutya uko wibone. Ndavuga roho y'umwana we. Ibindi wenda byavuzwe by'abantu bakavuga n'ibindi bitandukanye, wenda iki ngiki ntabwo nakivaho.
ntasabye leta ko ikwiriye kugira ikintu ihindura ku bintu bijyanye no gufata abantu bakekwaho ibyaha runaka n'uburyo batangira ibihano. Hari uwitwa Rashid wabivuzeho, uburyo abantu bahita bashyirwa mu bihano kandi ibyaha bitarabahama, ni ikintu cyakagombye gukosorwa. Ariko icyo nari ngiye kuvuga gikwiriye kutubabaza cyane kurusha n'ibindi byose, ni umuntu mu buryo bumwe cyangwa ubundi, mu buryo buziguye cyangwa butaziguye, ugira uruhare mu rupfu rw'undi. Uriya muntu niwe ubabaje, franchement uriya muntu niwe ubabaje, niwe uteye n'agahinda kurusha uwugiye. Impamvu ni iyihe? ugiye ni nka bya bindi bavuga ngo amaherezo y'inzira ni mu nzu. N'ubundi twese igihe kizagera tuve kuri iyi si. Icyo umukoreye iyo umukuye ku isi, cyangwa se yavuye ku isi wabigizemo uruhare, ni ukuba wihutishije igihe cyo kuva ku isi. Uba wihutishije igihe cyo kuva ku isi, ariko nta kintu uba ukoze, kuko uba ukoze ikintu n'ubundi cyari kuzaba fin de fin, cyari kuzaba epi nawe kizakubaho. Urupfu ni umucamanza mwiza. Urupfu ni umucamanza utabera, ni umucamanza uri juste. Ntabwo urupfu ari ikintu umuntu aha undi igihe. Yaba cyari ikintu ushaka guha undi, wowe ntuzagihabwe cyangwa ntuzakibone, ntikizakugereho. Aho twakabaye tubabara, ariko kubera ko n'ubundi igihe kizagera tugatambuka, nta mpamvu yo kubabazwa cyane n'ugiye, ahubwo tubabazwe cyane n'uwagize uruhare mu gutuma hagira umuntu ugenda mu buryo bumeze kuriya, mu buryo bubabaje, mu buryo buteye agahinda, mu buryo buri injuste. Kuko injustice utanga uyu munsi, ejo uzayigarurirwa uko byagenda kose. Abakongomani bo baravuga ngo tout se paye ici-bas, byose byishyurirwa hano ku isi. Icyo ngicyo ni kimwe, wenda ntari butindeho kugira ngo kitaza kumvugisha ibitari ngombwa, kuko ntawamenya. Ni bya bindi nyine umuntu abana nabyo ntubimenyere kuko ari bibi. Hari abantu bavuga ngo ni imigani ibiri navuga ko ivuguruzanya. Umugani umwe uravuga ngo akabi kamenyerwa nk'akeza, undi ukavuga ngo akabi ntikamenyerwa. Ubwo ntabwo nzi icyo tuzafata cyangwa icyo tuzareka. Gusa muri iyi minsi maze tutavugana hatambutse byinshi. Mfata umwanya wo kujya mbitekerezaho, gusa ubundi nkinumira. Ndibuka mo bike, ntabwo ndi buhite menya ngo byatambutse ryari cyangwa icyabanje ni ikihe. Icyo nibuka gusa ni ibintu nka bibiri, cyangwa bitatu ndi buvuga muri kino kiganiro. Ni bya bindi nyine byo kuba ukunda kuvuga ku bintu, kandi ntabwo ntekereza ko kuvuga ku bintu ari bibi. Kuvuga ku bintu ni bibi, kuvuga ku bintu n'ukuntu bibona ntabwo ari bibi. Abantu mujye munatwumva. Harabanje haza umugore waje kwica ubukwe bw'umugabo we. Bavuga ko yaje kwica ubukwe bw'umugabo we, ubundi asobanura yuko avuga inzira ndende banyuranyemo, bakabyarana abana 5, akamutana 3 barimo n'impanga, agatwara 2, epi uko kwa nyirabukwe bamufashe nabi n'ibindi bitandukanye. Hari ikintu nanenga uriya mudamu, uruhande rumwe namunenga ko atafashe ibibazo byafitanye n'uriya mugabo ngo abijyane mu nkiko, kandi zari kumurenganura, bari kumwumva. Ahubwo agahengera ku munsi w'ubukwe. Ikigaragara ni uko kamera zamusanze mu murima, zikamuherekeza kugera mu rusengero. Iriya ni bwa mbere nanjye nabanje kubipinga, mbona ari nk'umukino abantu bibereyemo, mbona hari ari umukino, mbona ari bya bindi bya gitungo bya Freemax. Ndabashuje cyane. Hanyuma nza gusa kumenya ko byabaye serious, kugeza ubwo na Minisitiri Musinge Johnson yari yavuze ati
ikibazo cyawe nzagikurikirana mensi wahinduririwe imirimo ariko ubwo uzamusimbura azabijyamo. Hanyuma uti uranenga ikiriya mugore. Nyine ndamunenga yuko ubundi abagore hari ukuntu njye mbona turabeshywa pe. Impamvu mbona tubeshywa ni iyihe? Barakubwira ngo uburenganzira bw'umugore ngo uburinganire, ariko wajya kureba ugasanga bimeze nk'aho bafashe inshingano zose z'abagabo baziduterekaho. Ndavuga aba bagore baciye bugufi, baziduterekaho barangije batwumvisha ko amategeko atwemereye gukora ya mirimo abagabo bakoraga, amategeko atwemereye guhatanira imyanya yajyaga ihatanirwa n'abagabo, sibyo? Wowe utabizi neza ushobora kuvuga uti bien, très bien, umugore ahawe agaciro, ariko ngewe kari agaciro umugore ahabwa kamushyira mu zindi nshingano zirenze izo yari asanganywe za kamere zo gutwita no kubyara. Hari uwo nabonye wa mukobwa wanjye witwa Sani avuga ati kuba umugore we ati kujya mu mihango buri kwezi, ati gutwita kubyara, bashaka ko umugabo akajya guhondagura. Donc dufite za nshingano nature yaduhaye, sibyo? Zari zisanzwe ziri aho ngaho, noneho hiyongereho n'izindi nshingano zo gutunga umuryango ukamera nk'aho ubaye umugore ukaba n'umugabo amenta. Ibi ngibi bikunda kuboneka cyane ku ba single mothers, babandi birerana abana kuko nyine nta mugabo uhari, ariko byarangiye bibaye n'ubundi nk'ihame, n'ubundi ukaba ufite umugabo ariko umeze nk'aho ari igishushanyo. Abenshi murambabarira abagabo bubahiriza inshingano, murambabarira abagabo bumva urugo rwabo bakumva donc bafata umwanya urugo rwabo bakarufata mu maboko, ariko si benshi. Ubu ngubu urasanga umugore, kubera n'umuco wacu, urasanga umugore ari umenya kuva mu gitondo saa 11 za mu gitondo kugeza saa 6 z'ijoro abakanuye ameze gutya kugira ngo urugo rwe rutagira ikibazo. Umugabo ari hariya yibereye muri chatsi, bari bugifungurwa, bari mu tubari, ibintu nk'ibyo ngibyo. Rero uriya mugore navuga ko hari ahantu yatumye mbona atari umugore nk'uwo ngenzi. Uwo mugore nzi ntabwo ari uriya. Ndabizi ni impamvu nshobora kubivuga gutyo ugahita uvuga uti ubwo se urashaka kuvuga iki? Njye ndababwira hari experience mfite kuri njye ku giti cyanjye. Hari ubwo umugabo wanjye yakoraga, ariko ngo hari undi mugore ngo babyara, s'il vous plaît, bavugaga ngo n'umwe, abandi bakambwira ngo ni babiri, abandi bakambwira, mbese nakoze ku buryo ntigeze nanamenya ibyo bintu neza ngo mbeshuwa y'ibyo bintu. Bakambwira bati baranetse, bafite abamaneko bamenye igihe umugabo wawe ahemberwa, bakagenda bakagabana umushahara we agatahiraho. Ndavuga ntiye ubwo si ibyo bintu birashoboka? Bati ahubwo nawe bati itariki n'iyi burya shaka ziba zasohotse sinzi ibiki. Donc umuntu wabimbwiraga sindi bumuvuge, ariko yabimbwiraga ambwira ati nzajya ngukubita urutsinga gusa nawe ubundi muhahanganire, dore ni nawe mugore uri mu rugo. Natekereza ko umugabo ambwira ati wowe ntuntesha umutwe ntabwo ukodesha, kuko nyine ariko yambwiraga kandi ati kuva udakodesha nta kintu ugomba kumbaza. Ubundi nshaka kujya hariya nkisebereza ubusa, ushobora kujya hariya ugasanga none se nyine ko yabagabanya, ni ukuvuga ngo aramara guhembwa akayabagabanya gutya, wenda niba n'undi afite ideni nawe akarimuha, bikamera kubera iki ko mu rwara ukuntu nifata, hari ukuntu mbigenza nkabirangiza nkumva nta n'impamvu yo kujya guhana n'abantu. Umugabo yarakwanze, ageze ubwo gutwara abana aguta kwa nyina, nabo barakwanga. Ugomba kwereka ko bishoboka ukimenya. Gusa naje kumenya yuko nta mpamvu yo kugira ngo umukurikire mu bukwe yagiye kwikorera n'ubundi nagenda aryoherwe nyine, ahubwo nawe utekereza ukuntu waryoherwa ku rwo ruhande. Njye niko mbibona, simbizi, ariko ubwo abantu nasaba ikintu gikomeye n'abantu bafite uburenganzira bw'abagore mu nshingano. Sinzi niba ari uburenganzira bw'abagore, abantu bafite ikintu bita GMO. Bose naje iwanyu mwanyakiriye neza, abantu bayisange one stop center, izi nzego zose, abantu ba minisiteri y'umuryango, abantu ndavuga bahe bandi, ubwo usabo ngabo n'ukuri mufatanyirize hamwe. Abagore turagowe, umugabo akubyaraho abana 3
bane batanu, ariko natwe ubwo tuba twabizanyemo ntakita ubujiji kuko kujya kubyarana n'umuntu gatanu nta sezerano mugirana, isaha n'isaha azagenda akigira umusore agahita yishakira undi mugore, wowe wajya kureba ugasanga nta tegeko na rimwe na cwa rikurengera, n'umutungo mwashakanye akawufata akawuha abandi. Sinzi ikintu izi minisiteri nari ndiko kuvuga n'ibi bigo bizadufasha kugira ngo nibura umugore ajya amenya ngo igihe nafitanye n'umugabo, twebwe nyine byadutambutseho, urumva igihe cyacu byadutambutseho, umugore ajya amenya ngo igihe nta sezerano ufitanye n'umugabo, igihe kuko ntabwo mutandukana, ntabwo abyuka mu gitondo ngo muhite mutandukana, afite uburyo abikwereka kuva mbere, akakubwira amagambo akomeretsa, ukabona nta nshingano ajya yitaho, ukabona ntaki. Gabanya kubyara abana benshi bo kuzabona amakuru, niyo nama yonyine nakugira, aho kugira ngo barinde baba batanu kandi nta sezerano mugirana, wabyaye umwe ukabyara babiri, ubundi ugafungiramo ukamubwira uti nzongera kubyara ari uko wanyemeje ko ari njyewe mugore wawe. Ariko nyine hazamo cya kintu cyitwa idini, hari igihe usanga umugore nawe ari we munyamafuti. Ahangaha muraza kumbabarira, ntabwo meze nk'aba bantu bumva ko umugore yababajwe nkawe, donc ni victime, umugabo yamutanye abana batanu, fine, wowe wagiye kubyara abana batanu, wagiye kwiyemeza kubyara inshuro ya mbere, ya kabiri, ya gatatu, ya kane, hakazamo n'impanga, uwo muntu ubona ko mutari kumwe kubera iki? Ahangaha ndabahanura ni ukuri, kieme bien chati bien, singiye kukubeshya, uri nk'umukobwa wanjye nakugira inama nkakubwira nti ibi bintu narabibonye byambayeho, none kubw'iyo mpamvu byara rimwe, wenda umugabo yaguteye ndamuhuye gutyo, byara rimwe ubundi umubwire ngo ndashaka isezerano. Niba nta sezerano rihari urikira aho ngaho, byo kujya kubyara abana batanu uzajya kwikorera mu rusengero arimo kuryoherwa. Naje kubona n'akavideo nimugoroba arimo guserebura cyane kuko ubukwe bwarakomeje. Yego nyine umugore nawe ntabwo yari yajyanywe no kwica ubukwe, ariko kugeza uyu munsi hari abana babiri umugabo yamutwaye, hanyuma ubundi akamuhamagara, abana bameze gute? Hari umuntu ukwicisha amayeri, abo bita ba escrojanti, akaba azi ko nta n'ikiro cy'umuceri yakoherereza, ariko koro yakayikora agahamagara, mumeze mute, amakuru ki? Donc abana bakunda mu magambo, abana bemera mu magambo, ariko ntabwo ashobora gutera intambwe ngo afate n'igihumbi kiguhi. Nakihorere nawe wishakishirize, niba ari n'umurimo uwuhinge, ubundi niwumva ngo yakoze ubukwe wumve nkaho ari nta n'icyabaye, gusa ku rundi ruhande nyine guhaguruka kuriya bishobora kuba hari abo byakanguye, ku rundi ruhande hari n'icyo bigomba gufasha abakobwa bakiri batoya n'abandi badamu bakiri batoya mu ngo, hahandi ubana n'umugabo akagutera inda ya mbere, ya kabiri, n'ubundi bikanga, ejo agatera iva ahandi, wowe uri aho ngaho wicira isazi mu jisho, uririra mu myotsi kandi umuhekeye, ibyo ni ibintu bihari cyane. Ibindi nabonye wenda nabyo ntumvikanaho n'abantu bakunze cyane bigatrendinga ku mbuga nkoranyambaga, ngo njye nari ndi muri meditation ndavuga ni ibi bintu nta mpamvu yo kugira ngo mfate umwanya wo kubivugaho, ni ibintu byitwa ngo safari nyubaha. Bavandi, hari ibintu mukinisha nk'abareba nkisekera gusa, buriya kugira ngo uvuge ngo safari nyubaha uzabanza umenye ngo safari ni muntu ki. Nabonye mwarasheze mwabamwe ku mbuga nkoranyambaga, abandi bakoze amaririmbo, abandi ayiwewe. Niba mushaka kumenya neza icyo bita kurwanya inzego, mu kuburyo muvuga muti kuva yaranize daso ni byiza, muzabaze nako bwo nta gihari, muzabaze bene wabo w'umuhungu wari wariswe Ndimbati uko byamugendekeye, avuze ati ipinga umwanya mbikiye imbere, kuki mushaka ko mpindukira mukarinyambikira inyuma? Icyo ngicyo cyonyine, amasasa ngaye mu gatuza, s'il vous plaît. Aho ngaho wazisanga umeze nka kakabwana kiganye nka kunya mu rugo. Ndabikubwiye, safari nyubaha. Who is Safari? Ni umugabo ufite ifamu, urumva, wanize daso nyine.
ntabwo nshyigikiye sinzi ukuntu mumeze donc mushyigikiye ko Safari aniga daso murambabaje cyane ari igihe mbara mwumva mumbabaje Safari anize daso who is Safari ushimagizwa n'abantu bose ngo yanize daso noneho nawe uzabikore ariko nujya kubikora uzabanza urebe uriwe niyo nama nakugira Safari simuzi nta na biography ye ninzi ariko ntekereza yuko Safari nawe ntabwo ari agafu k'imvugo rimwe ku buryo uyu munsi wakwishimira ko Safari yanize daso kuko daso ni urwego ruhari ruri aho ngaho rufite urukuriye rufite ibyo rukora rufite icyo rufasha abaturage wenda hakabonekamo elements zimwe na zimwe I don't know ku buryo ntabwo nshyigikiye yuko Safari aniga daso I'm sorry wumva ko ashyigikiye ko Safari aniga daso azabanza amenye ngo Safari ni muntu ki daso nguwo wanizwe ni muntu ki kuko ibya hano mu Rwanda turabizi niyo hagiye kubaho urubanza njyewe nkurikije n'ibyo nahuye nabyo bahita bashyira ku munzani bakareba buri muntu who is he uyu nguyu ninde kiyetira ntabwo nakwishimira ko nawe babwiye yego nyine yirwanyeho kubera uburyo bari bamaze kugambana ngo bagiye kumukubita fine ariko ntabwo nshyigikiye ko Safari aniga daso nk'uko nashyigikiye ko daso ikandagira umuturage ku ijosi ntabwo ibibazo bishobora gukemukira mu kunigana I'm sorry ntabwo ibibazo bishobora gukemukira mu gutererana ku munigo ntabwo ibibazo bishobora gukemurikira mu kurasana amasasu mperutse kuba ndi mu modoka murabizi bitewe n'ahantu nsigaye ngenda muri bus ndabara amafaranga ya moto ngasanga ni menshi nkahitamo kwifatira bus nkicaramo hinjira umudamu yarahetse umwana uri mu kigero cyo kwiga kuvuga nyine wa mwana ubwira kumva umwana ararira sinzi ikibazo yari afite umwana ararira noneho umudamu ahita amubwira twari tukiri muri bus nyine muri gare aho twari duhagurukiye umudamu mu guhoza umwana aramubwira ngo dore uriya mupolisi ngo arakurasa nahise mpindukira ngo madamu nta soni wabuze ikindi wahozesha umwana wawe ku buryo umubwira ngo polisi arakurasa kamani ariko mu bwenge bwahise buturuna niba uyu munsi umuturage asigaye ajya kure guhoza umwana akamubwira ngo polisi irakurasa ariko ko umwana yahise aceceka ndamubwira nti madamu ushaka ikindi kintu wozesha umwana ntabwo polisi ibereyeho kurasa abantu sibyo mama ati sawa haciye umwanya hari n'umwana nawe yabonye uburyo mbabaye mu kandi kanya ahubwo umwana atangira guseka kuko yabonaga ko umudamu namubwiye denton Herve njyewe iyo ngomba guhana umuntu ntabwo njya muhana nshishije bugufi cyane ndamubwira nti madamu nta soni urabwira umwana ngo uriya mupolisi arakurasa polisi ribu kubera iki uyu munsi ushobora kumva ijambo polisi ukumva ribu ugahahamuka byaba bitaniye n'icyo bitaga rwasira ubwo mugerageze uru Rwanda ni rwiza kurureba ku isura amazu meza noneho nsigaye mbona n'umwanya wo kuyareba neza imodoka iri kugenda gahoro ikagera n'aho ihagarara bakuramo abantu ubundi nabaga ndi kuri moto none ubu ngubu rwose imodoka isigaye igenda baba bazishyizemo speed governor ubundi hasigaye nka explora Kigali numva ari nabyo biryoshye kuko aho ubuzima njye bunshyize ndaharyoherwa cyane sibyo ariko bimaze iki kuba dufite igihugu cyiza gutya gisa neza gutya igihugu cy'icyatsi igihugu gifite umutekano navuga wa ntangere igihugu abakerarugendo bishimira igihugu kivugwa neza mu mahanga mu bijyanye n'isuku ariko tukaba dufite ababyeyi bahozesha abana ngo polisi irakurasa koko polisi irakurasa ndagira ngo mbwire umupolisi cyangwa umudaso cyangwa umusekiriti waba byarigeze kumubaho agahohotera umuturage yaba yarari mu ikosa cyangwa yaba atarari mu ikosa kuko hari n'abahohoterwa rwose nta n'ikosa arimo akaza akamukuraho hari umugore mperutse kubona aryamye hasi umusekirite ngo yaraje amukura ajyanga amwambura ijire kandi uwo mugore ngo yari atwite yikubita hasi agusha itako yari yananiwe kubyuka hasi sibyo
individuellement simbwira urwego none niba uri umupolisi ukaba waragize iryo kosa byarakubayeho ko uhohotera umuturage ku mpamvu imwe cyangwa iyindi kubera umujinya wumva uzamutse kubera n'izindi mpamvu zitandukanye hari n'ibivugwa biteye ubwoba wicare wihane. Bivugwa ko hari ibivejuru biri mu kirere hano bisigaye bikoresha abantu, kuki mwemera gukoreshwa n'ibivejuru by'ibigome? Ni ukubera iki? Umenye ko icyo kintu ukeneye kukihana rwose, ukihana guhemukira no kuvusha amaraso atariho urubanza. Cyane cyane ko n'igihano cy'urupfu cyavanywe mu mategeko y'u Rwanda, bivuze ngo amaraso niyo ariho urubanza ntavushwa, ntabwo avushwa. Niyo waba ufite igihano kiri cya gihano kirenze ibindi, ubu nta gihano cy'urupfu kiri mu Rwanda. Ntabwo rero bikwiye yuko mu gihe nta gihano cy'urupfu kiri mu Rwanda abantu babona urupfu ngo baguye mu makosa runaka. Kubera iki? Kuko wemeye gukoreshwa n'imbaraga z'umubi. Mbabarira ureke gukoreshwa n'imbaraga z'umubi. Imbaraga z'umubi ziratwugarije hano muri kino kirere cyacu, mu kirere cy'isi. Iyo mvuze mu kirere cyacu ntabwo ari ikirere cyo mu Rwanda, ni ikirere murabizi ko isi isanzure ni rinini, harimo amagalagisi, harimo twe tuba mu cyo bita système solaire, inzira nyamata ngira ngo nibyo. Hanyuma ubwo ni ukuvuga ngo hari imbaraga z'ikibi zamaze kugariza ino si yacu. Rero gerageza ureke kuba mu ruhande rw'abarimo gukora ikibi mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Indi nkuru yavuzwe ni y'ubu minisiteri yari imaze igihe idafite, donc bayishyizeho mu nama ngira ngo y'abaminisitiri, ngo nibuka neza ukuntu mba nabikurikiranye. Hanyuma inama yemeza ko hashyizweho minisiteri y'ubumwe bw'abanyarwanda. Impamvu iki ngiki nkigarukaho ni uko nanayivuzeho nibaza impamvu ishyizweho, ntabwo ari uko ari ugushyanuka. Ubundi kuri njyewe nakabaye ntongera no gutekereza cyane kuri politiki cyangwa ngo nyivugeho, ariko biranga kubera cyambere ubutumwa mfite itegeko nahawe ryo kugira ibyo nkosora, ryo kugira icyo mfasha byakosoreka n'inzira nanyujijwe. Iyo nayo ndayigarukaho mu kanya kuko hari ibyo ntababwiye. Hanyuma ikindi ni uko muri Ingara Creative Arts Network muri missions dufite iya nyuma ya 5, nujya kuri runo rubuga ukajya kuri about, ngo muza kuri YouTube mukareba ku biganiro byacu, ariko akenshi ntabwo mujya mukurikira ngo munamenye uru rubuga ubundi rubereye iki. Ababizi neza bo twabanye kuva kera rwitwaga Ingara, n'ubundi ariko ni Ingara, ni Ingara Creative Arts Network. Rero muri about cyangwa se apropos ni description ntoya dushyira twashyizeho nyine kugira ngo abantu bajye bamenya abo turi bo. Ni ukuvuga ngo mu ntego dufite zigera muri 5 harimo n'iyibiganiro byubaka amahoro, ibiganiro byubaka ubumwe bw'abanyarwanda, ibiganiro bihindura, byaba ngombwa ibyo biganiro tukabyagura bikubaka n'ubumwe bw'abatuye isi. Aho rero niho ngera bikaba ngombwa ko mvuga kuri politiki, ariko abantu ntibakazajya babibona nabi. Nabibonye minisiteri byarangiye ihawe umuntu wahawe minisiteri y'ubumwe bw'abanyarwanda, kandi ari minisiteri nifuza cyane gukorana nayo mu buryo bushoboka, bishobotse, kuko ikibazo tugira mu Rwanda dufite systeme ishaka gufata abantu ngo ibaha agaciro ikurikije amashuri bize palmarès sinzi biki, kandi mu by'ukuri iyo ugiye kubireba usanga hari abatiteguye. Icyo ni kimwe. Hari abandi nabo usanga muri kahise kabo wenda hari uburyo bitagenze neza, cyangwa se ugasanga nanone uhaye umuntu umwanya runaka kubera amashuri afite, ariko ari curriculum gusa. Impamvu mbivuze ibi ngibi ni iki? Nuko iyo wenda tuvuge bavuze ngo abakomiseri ba komisiyo runaka n'ibiki,
ujya kureba abakomiseri, ntabwo mpfobya abize amashuri wenda ngo mvuge ngo abangaba ntabwo nemera imikorere yabo, ariko ndamutse nanabikoze nta wantera amabuye bitewe n'uko ujya kureba ukareba ibyagezweho ku bw'icyo kintu. Wenda urugero natanga ni panafricanisme, uburyo abantu bumva panafricanisme, uburyo abantu bayirimo. Murambabarira, hari aho nageze mbona biyambariye udushati gusa, ukuntu bashaka ko udushati, kuvuga amagambo, kuba corporate n'ibindi, mbona ntabwo ari panafricanisme nk'uko nayitekerezaga, cyangwa se nk'uko njya nikurikira mu yandi mashami ya panafricanisme yo mu bindi bihugu. Fine, usanga bari rash ukuntu bashaka bari rash, usanga bakaze, bafite amagambo akakaye babwira abayobozi babo bagira ngo babakorere ibyo ibiri mu nyungu z'umunyafurika koko, ariko nyine ugasanga hano iyo bigeze hano bisa nk'ibicecetse. Yes, ndagaruka kuri uyu docteur wahawe minisiteri kuyiyobora. Abantu ntabwo bamuvuzeho rumwe, baravuze ngo buriya ngo ni umuhuzanguni. Hari abamushimiye, hari abandi bagiye bagarura ibiganiro yagiye akora mbere bitewe n'inshingano yabaga arimo. Yewe navuga ngo nk'umuntu uri mu gihugu kandi ntateganya kukivamo kubera impamvu iyo ari yo yose, navuga ngo nta kintu nge kuri nge bitwaye mu gihe umwana wanduje isahane, wanduje ikirahure, wanduje akabati, mu gihe ari uhaye none inshingano zo kubyoza. Nge nuko mbifata, kandi abantu mumbabarire, ntabwo ndisegura ahangaha nanone, kuko ntabwo mgereranyije uriya mugabo n'umwana, ntabwo nshaka kuvuga ko ari umwana, sibyo? Ariko ugiye no muri Bibiliya bavuga ko twese turi abana, ukurikije n'igihe tumara hano ku isi, ukurikije n'igihe nk'ubu barakubwira ngo Adamu wamaze imyaka 930 ku isi, yayivuyeho ataruzuza umunsi umwe. Ubwo rero kwita umuntu umwana ntabwo ari ukumupfobya, ahubwo nuko no muri psychology bavuga ko buriya imbere muri twe habamo umwana. Uwo mwana rero uri muri twebwe aba mwiza cyangwa akaba mubi bitewe n'uburyo tumufata, uburyo tumwantrena, uburyo tumweducatinga, uburyo tumutoza, uburyo tumwigisha, n'uburyo tumuhana iyo akosheje, cyangwa se uburyo tumukebura iyo agize ibintu runaka adakora neza. Umwana uri muri twe, l'enfant qui est en nous. Ni ukuvuga ngo kuba umuntu yagira mu gihe runaka akagira imyumvire runaka, ariko mu kindi gihe agahindura imyumvire agahabwa n'inshingano nka ziriya, kihe kuri njye nta kintu bintwaye. Murambabarira abatabyumva kimwe nanjye, kuko harabona bongeye rwose banabivuga mu buryo ntabwo biriya bishobora kutwubakira, mu buryo bukomeretsa. Umuntu n'amazi, umuntu n'ibitatu bya kane by'amazi, kandi amazi aba meza iyo atembye. Ya mazi rero niba aba meza iyo atembye, wiciraho umuntu iteka ngo kuko yavuze gutya na gutya na gutya igihe runaka, ngo ubwo nta kindi yakora. Ntabwo ariko njye mbibona. Njyewe icyo mbona ni uko uwanduje isahane ahawe inshingano, niba ariko mubibona nyine nabyo, kuko ntabivuga gute se. Uwanduje isahani, uwanduje ikirahure ahawe ponje ngo ayihanagure. Fine, ubundi dukomeze. Ntabwo twakubaka u Rwanda turi muri mapigano, turi mu kurwana, duhangana, tumera nk'abantu bashaka gutoberana. Umuntu navoma amazi uhita uzana ikintu cy'icyondo ukubitemo, utese. Ubwo njye niko mbifata. Njye mbifata nkaho uzanye icyondo ugashyiramo. No, ahubwo shaka ibyatsi twega duca imiberanya. Shaka imiberanya n'ibikangaga umuvikire. Kuvika niba mwaravomye kera murabizi. Uravika noneho amazi yatangira kugira gutya, agasanga bya byatsi biri muri ya mazi, agahama hamwe ntamenye. Icyo ngicyo nicyo cyakubaka umuryango nyarwanda. Yes, njye niko mbibona. Icyo nicyo cyakubaka umuryango nyarwanda kurusha guhita uza ugahita uvuga uti hehe, umva murakishe kuba mubigenze gutyo no, ntabwo twakubaka gutyo. Ahubwo ubwo uramutse ubwo nyine biba bigaragaye ko n'ubundi nta neza wifuriza abanyarwanda, kandi ni ukuri
umuntu wifuriza neza abanyarwanda mugerageze kubaho mu gihe cya none. Igihe cyahise tukireke. Yes, igihe cyahise, le passé est le passé. Sibyo? Si nous ne pouvons pas changer le passé, apprenons à bien préparer l'avenir en vivant le présent. Niba tudashobora guhindura igihe cyashize, reka tugerageze gutegura ejo hazaza tubaho neza uyu munsi. Uko niko mvuze. Umva inshuti zanjye ntimukajye mubona nseka gutya. Nanyuze mu bihe ntigeze nseka. Niyo mpamvu n'ubundi mu gusoza ntari bubure kugaruka kuri Jay Polly, tukikomeje kubabazwa n'urupfu rwe. Muti rero kuki ubigaruye kandi wenda mbere wari wabivuzeho. Yes, impamvu mbigaruye ni uko ni amateka nkwiye no kubona naseka rwose nkumirwa, ubundi nkishima, ubundi nkavuga nti Imana ishimwe kandi himbazwe ko ariyo yaduharuriye inzira uyu munsi tukaba tubasha kuvuga gutya, tukavuga dushize amanga, tukavuga tutikanga ko hari ikibi kiri bubizemo. Kubera iki? Kubera uburyo twatora. Umutimanama wanjye warabanje uratozwa, nigeze kubanyuriramo uko nakuze n'iki. Hanyuma uburyo nakuze buragenda bungira umunyagahinda. Umunyagahinda wa wundi niba nabivuga gute ntabwo najyaga nseka. Urumva waseka wahera hehe useka? Sibyo? Ufite umuntu ukora ku buryo buri segonda, buri munota, buri saha ubabaye. Ntabwo najyaga nseka. Wapi? Nakoraga ibyo ngomba gukora kugira ngo abana banjye babeho, ariko ntabwo najyaga nseka. Niyo najyaga kwifotoza n'ubu nyandeba amafoto yanjye nabaga numumirije bize gutya. Inseko nkayishaka nkayibura pe burundu. Icyakora guhera 2009 maze kumenya umuryango wo kwa data, nubwo nasanze data we yaramaze gupfa, ariko ngo nzanamugarukaho mu gitabo cyanjye. Buriya hari igitabo ndimo kwandika, nzamugarukaho byihariye. Iyi si yampaye amasomo, na n'uyu munsi ndatekereza amarira akambunga mu maso. 2009 maze kumenya ko kwa data hari burya rwose hari ikimanuka, cyangwa se ko donc maze kumenya ko kwa data hari, nahise mfata elan, nahise nambara amababa njya kwiga secondaire. Ndayiga ndayirangiza. Maze kuyirangiza nafashijwe icyo gihe n'umupasiteri w'ababatiste, ndamushimira cyane, Pasteur André, ndagushuhuje. Pasteur André niwe muntu wamfashije basha kwiga secondaire. Ari n'umudamu nawe wamfashije mu nama n'ibiki, bamwita Mukantaganda Anne Marie, nawe ndagushimira. Hanyuma secondaire ndayirangije, diplome ndayizanye. Nayikoreye nk'inzihiye. Hanyuma rero nababwiye ko nagiye muri sinema ntibyakunda, noneho nza kujya kuri radio. Buriya experience yo kuri radio noneho yo ni ibindi bindi. Niyo mpamvu ngiye kugaruka kuri Jay Polly. Noneho Jay Polly nigeze ngenda ngiye guhaha itambona kwa kunde MTN yajyaga izana ibimodoka yaje kwamamaza, bitambona ari hejuru ku kimodoka arimo araririmba. Umva ibyo nari ndimo byose nabiretse. Ndagenda umva ndahagarara ndavuga mpaka nkubonye nkakusuhuza, mpaka umva ninagusuhuza umva ntabwo ndi bube ari njyewe. Ariko ubwo nkaba namaze ubwo ni 2009 cyangwa ni za 2010 cyangwa na 11 ko nari namaze kumenya isi kuba ry'abakinnyi mubona hariya baje gukina urunana, baje gukina ibiki. Hari ahantu bari mu gikari banasohokera hamwe gutya inyuma. Avuga ati ndakugogera ngo sohose. Ngo nyine narabibonye kubera kwa Kanyombye. Umva kwa kunda abantu baba bari mu kufana bajegereye bishimye, ngewe nahise
ntambika inyuma y'ikimodoka ndagenda ndatambika bariho nigundika gutya ndavuga ati arasezera numva aramanuka numva ni nabwo buryo reka nakoresheje njya gushaka akanyombya kuri stiredi. Iyi si iyo wicaye mu gikombe kirimo n'abandi bantu benshi uherayo, ariko iyo uzi ubwenge urazamuka ukajya ku gasongero k'umusozi, abari mu gikombe bakakureba banga bakunda, abari mu gikombe bazakureba uri hejuru hariya byanze bikunze. Ni nacyo nanabifuriza, nta mpamvu yo kuguma mu gikombe, nta mpamvu yo kuguma mu kivunge. Wiguma mu kivunge, zamuka ujya hejuru uko byagenda kose. Cyakora ushobora kuzamuka atari Imana yabyemeye ikakumanura. Nuzamuka Imana itari yabikwemerera izakumanura, kandi nikumanura uzabyemeye. Yes. Ndagiye rero Jay Polly ndamushuhuje, maze kumusuhuza ewana numva ndishimye kandi yaranshuje pe. Yararebye uwo mugore yari yambaye ipantaro y'umukara n'ishati y'umukara, ndabyibuka. Noneho nanjye nari nkeneye igitenge nacebuye, kumwe iyo tugiye mu isoko tugenda twambaye n'agatambaro mu mutwe. Jay Polly yaranshuje s'il vous plaît. Naragenda avuga ibi se birashoboka? Ntabwo bishoboka. Aransuhuje n'ukuntu icyo gihe 2011 se ubona abavuga ngo nari imeze wa mugore witwa Nyirandarwemeye Nyakagore, niko nari imeze, n'ikamba mbiri za umoja n'agatenge n'akandi gafunze mu mutwe. Jay Polly aransuhuza, amarira yambuze mu maso, naniba kwihangana ndavuga baba we ubu se koko. Numvaga ko ari wa mustar uri bumbwira ati igirayo, numvaga ko nibugenda wenda ngasanga afite n'amasikota murinzi. Yaciye bugufi aransuhuza, mama amakuru ki, nanjye ubwo ntangira kurira nk'umuntu ubonye umukiza, nk'umuntu ubonye Mesiya. Cyakora mbona ko nyine abari bashinzwe aho ngaho bitabashimishije mbivamo, kuko yari yarangije kuririmba. Ndavuga ntanze kureba kuri televiziyo nkarenga indirimbo zawe nkazimetiriza, nta mpamvu yo kukurebera aha ngaha, icyo nshaka nuko ndi bugukore mu ntoki. Nuko ibyo bivaho. Ikindi gihe rero bamwinvita kuri quelque part. Abantu benshi muri uno mujyi baza akabari ka quelque part ari mu mujyi. Narakenyeye ndavuga njyewe ndajyayo, kumbi baravuga ngo gutangira ngo ni saa moya. Nkumva ko saa moya Jay Polly ari wahari. Naragiye ubanza nageze saa 12, turategereza saa 3, saa 4, nkare umugore uri hanze saa 3, saa 4, nanjye rero amaze kuba nk'ikiye. Urabona ukuntu umuntu akwirukankana kera, baravuga mu Kinyarwanda ngo wirukana umugabo kera ukamumara ubwoba. Nibyo byari bisigaye byarambaye. Urumva namaze gusohoka mu gitemwe mu kintu, namaze gusohoka mu bahamya wa Yehova, mbaye umurasta. Noneho mpita mbikihebe, nkajya numva tafuganga gusa, n'izindi ndirimbo nyine birumvikana umwanya wose nkabumara numva radiyo, numva tafuganga numvaga diplomate. Nkavuga nti diplomate niwe muhanzi wanjye DPG, n'umwana wanjye yariyise DPG. Noneho ngiye kureba ariko naragogereye icyo gihe Jay Polly yaje nka saa 5:30. Ibyiza nyine ntabwo byari nk'iki gihe wahita gufata moto, ariko ubwo mu rugo bari bandembeje, nkafata telefone nkabamagana ngo mu byumba yuko ndi ahantu abantu barimo gusakuza. Icyo gihe nahuriye n'uwitwa Nasoni, nawe yahaje yaragitangira, nawe nawe n'iki kiganiro azabyibuka ko icyo gihe twari turi kumwe. Basi ubwo Jay Polly ndamurebye, noneho njya kuri stage turawubyinana. Twagiye kubona yaserutse umugore wambaye ipantaro icyo gihe yambaye zino pantaro ziciye za tuwakari n'agapira kariho ishusho y'ingwe n'ingofero nayihengetse. Umva nagiye turawuconga neza, hafi nka saa 6 nibwo natashye. Ubu kuva icyo gihe nibwo namenye ko burya umuntu yagenda nijoro bigakunda we. Ubwo nyine nihuse, reka igihe kizagere rero njye kuri radiyo. Tugeze kuri radiyo, ngeze kuri radiyo nyine, urumva narakoraga. Maurice yakundaga kuba ari uri ku buhanga bw'ibyuma. Maurice n'uriya mukuru wa Jay Polly yakubitamo indirimbo yatafuganga akabona ngiye ibicu. Ariko
muri hari indwara nyinshi yamvuye nujya mbyibuka. Tugitangira gukorana ninjiraga muri studio nimakiye nk'uku nguku, hashira umwanya kwa kundi amatangazo yamamaza abagiyemo, ngasohoka nkajya muri dushe, nkajya muri dushe umva nkarira amarira y'igishi, nkarira namara kurira urumva makeup zose zahita zirangira, nkavayo nakarabye. Muri sajya kubona akabona ngarutse muri studio ibya makeup byarangiye, ahubwo akabona nanagabanyije volume, ntabwo nkiri wa wundi. Muri sakambaza bimeze bite se? Kumbi naraye kundurusha. Ubwo rero yajya ashyiramo tafuganga nyine, ibindi byose ndareka mbiretse nabyo nzabishyire muri icyo gitabo. Agahita avuga Morisi afite ukuntu iyo yumiwe akureba gutya, none umugabo arimo aranyitegereza, ariko urumva niwe ni nkaho urumva twitwaga ko turi abakozi babiri dukorana, de collègue de travail, ahubwo Morisi yisanga yabaye umukansera. Uribaza ako kazi Morisi yakoze, byabaye ngombwa ko atangira kunkansoringa sasa. Wihangana nyine uko bimeze, hakaba igihe tuvuze ku bagore babi n'abagabo babi, yageza nijoro nkajya gutanga report. Ariko wenda ahangaha Morisi ahamye ukuntu yabaye intwari, twavugaga kuri bene izo sujet zivuga ku muryango, akanyunganira cyane kuko nazanagamo amarangamutima. Ndabyibuka hari n'umuntu wigeze guhamagara aravuga ati wowe sinzi ikintu upfa n'abagabo. Ati upiki n'abagabo, kuki buri gihe iyo urimo kuvuga ku bibazo by'umuryango wumva wibasiye abagabo cyane. Byabaye ngombwa ko Morisi anico zamubwira ati biriya bintu urimo gukora ntabwo ari byo, kugira ngo ushobora kugaragaza nk'aho umugabo ari we mubi cyane, kandi hari umugabo nawe wahohotewe. Ngenda mbyumva gahoro. Noneho ntabwo nari nakamenye yuko ari mukuru wa Jay Polly. Noneho we yajyaga akabona ashyizemo tafugenge ngiye ibicu, yashyiramo indirimbo ya Jay Polly nkagira ibicu, agahita avuga noneho nyuma nibwo yambwiye, abinyibwiye wenyine ku giti cye, nibwo yambwiye ngo ariko ngo urabizi ko Polly ari murumuna wanjye. Impamvu yabimbwiye rero nayo ni iki? Ntabwo yabimbwiye kuko ashaka kwivanta kwiyemera, ahubwo njye nabaga namuzengereje. Washyizemo indirimbo ya Jay Polly, washyizemo indirimbo ya Polly, bari gushyiramo indirimbo ya Jay Polly. Arangije aravuga ngo ariko uzi ko Jay Polly ari umuvandimwe wanjye. Fashe umwanya nkirirwa nyine indirimbo ze gusa, byagaragara nabi, byagaragara nkaho ari kumuha power play, ntabwo byagaragara neza. Nyine ni umuvandimwe wanjye. Ese ndavuga ni umuvandimwe wawe uteze Polly ni murumuna wanjye. Umara n'abandi nitegereje neza gutya kuko mbona bafitanye agasura. Kumbi nta kundi nyine tubwo indirimbo, ariko ntabwo nagiye hora ceceka wibabaza umutima wawe, uru rugendo turi ku isi tuzakuri inyuma, ibibazo waciyemo n'ingaruka zingeraho, ni nk'akanyarira jisho ngomba kwitokora. Indirimbo za Jay Polly n'irangamaganya nyinshi, ukumva neza ndimo. Noneho amaze kumbwira ko ari murumuna we kandi ko atakomeza kumukina wenyine, byaba ari nko kubangamira n'abandi bahanzi nabo bakeneye gukinwa. Noneho ndabyumva ngenda mbigabanyamo, ngenda nanamumenya mu gake. Ejo bundi rero bati byaragiye, ariko ni ukuri ntabwo bikwiye ko dukomeza kubura abantu muri buriya buryo uko byagenda kose.
ntabwo ndi ku ruhande rw'abavuga ko yishwe, usibye ko ntanemera ko biriya bintu byo kunywa biriya bintu ngo ari byo byamwishe, nabyo ntabwo mbyemera, murambabarira, ntabwo mbyemera, ntabwo nemera ko biriya bintu byamuhita nonyine kandi wumva yarabisangiye n'abandi, keretse niba yari afite iminite iri hasi cyane kurusha abo ngabo bandi, kandi nabyo sinzi ko mbikeka. Ikindi wenda nakwisabira urwego rw'imfungwa n'abagororwa ni ukumenya uburyo bafata abantu, baba bafunzwe, abagororwa, bakigitegereje imanza zabo. ese ubundi ko tuzi urugero rw'amazi umuntu akwiriye kunywa buri munsi, buriya koko abagororwa barayabona? buriya abagororwa babona amazi ahagije yo kunywa? niba yari yaramenyereye kunywa amazi atetse, cyangwa se niba ufunzwe waramenyekane kuvuga jewe wenyine, reka mvugire n'abandi, kuko hari abantu bavuze ariko ngo ibyo ngibyo byose muvuga ngo ko bitari bumuzure. Ntabwo biri bumuzure, sibyo, ariko bishobora kugira icyo bifasha wowe nanjye dusigaye, sibyo. ntabwo nkunda abantu bagira amagambo wumva ak'abanyarwanda tuziga kuvuga neza ryari, kwe. Umuntu amaze imyaka 2 nta gitaramo akora kandi yinjizaga kubera igitaramo, umuntu wowe ukaza ukavuga amagambo yawe bwite wishakiye. I'm sorry. Gusa nasoreza kuri aka ngaka kuko ni akantu kari kuntusha, kandi numva nk'umuntu uhisemo kuzamura ijwi hano kuri YouTube, ndagira ngo ngasabe ni ukuri abantu bafunzwe uburyo bafatwamo byongere bikosorwa, hagira igikosorwamo, kuko njyewe ndareba niba koko ariko byagenze, kuko nubwo ntabyemera bishobora kuba ariko byagenze. Mpamvu nabyemera nuko ntari mpari ngo mbyemeze nk'uwabihagazeho, ariko ndimo ndareba umuntu inyota yishe, yaramenyereye kwiha ko kunywa, akaba ari hari yafunze ategereje urubanza, ntazi igihe ruzabera, baramukubita iminsi 30 y'agateganyo, ishobora guhinduka ikavamo umwaka. ibyo ngibyo ndi kuvuga ni ibiba bitambuka, mba numva ndanye nasoma bakeneye ko kunywa se cyangwa niba, ariko njye ntabwo mbyemera, kuko hari ukuntu umuryango uba uhari cyangwa ki n'abavandimwe ku buryo ko kunywa atapfa kukabura, wenda ntiyakiha nk'uko yabaga akiha hanze, ariko kamena. Hanyuma uribuka Yesu ari ku musaraba, nk'uko mubivuga abakristo, ku musaraba cyangwa se ku giti, biraterwa n'icyo nk'uko ubyemera, agasaba icyo kunywa, akumva inyota. Yumvise inyota ngo bamuhaye inzoga yitwa sipongo, ngiye kuvuga ngo ni imbogo inzoga yitwa sipongo, ngo ako ni sipongo, ngo sinagiye kubivanga, bamusomeje ku nzoga isharira. Kandi iyo nzoga ubundi abahanga mu bya Bibiliya no muri cya gitabo njya nkunda kubereka nsoma Le Monde de la Bible, bakubwira ko iyo nzoga ubundi yifashishwaga mu komora ibisebe, komora igikomereka ku kanya, niyo bamusomejeho. None rero Jay Polly nawe ngo yanyweye kuri alcohol bakoresha bogosha. Ibyo nabyo ubwabyo umva, niba wenda n'umuntu yavuga ko ari igisebo cyamushyizweho, ni n'igisebo ku rwego rushinzwe imfungwa n'abagororwa pe. Mubitekerezeho, mwongere mubisubiremo rwose. Buriya hano ku isi buri wese yafungwa, buri wese yajya hariya hantu. Nanjye uvuga gutya ntabwo mvuga ko ntajyayo, byanashoboka rwose. Kandi twirinde gufata nk'aho umuntu wese uri hariya ari umunyabyaha, kuko n'ababa bariyo batari abanyabyaha nyine babikekwaho, ariko nta kuntu umuntu ukekwaho yatandukanywa n'abamaze guhamwa n'ibyaha kandi akareba ukuntu afashwa. Ni ukuri njye ndibaza ku nyota bashobora kuba bafite bari hari ahantu, kuko nakurikiye ikiganiro cy'uwitwa Rashid avuga ukuntu ngo bagira agace ngo kabaho izuba ryinshi cyane, ngo udashobora kubona n'agati wugamaho izuba. Ntabwo ntekereza yuko dukwiriye, kuko roho z'abantu, ntekereza ko roho z'abantu zikwiriye kujya zibavamo mu buryo bumeze kuriya. Roho inyota ngenda yivuga igahita inazamuka,
ubu ngubu ndimo ndanywa akantu kavanze karimo rosemary ni romarin, roselle, cardamome, harimo na clou de girofle n'akandi bita akari agasenda ka black pepper. Iyo ukongeyemo n'agatangawizi wumva ari akantu karyoshye cyane, ukakanywa ukumva ugaruye ubuyanja, ukumva nyine imvugo ubuyanja muramugurukana nanone. Amagambo mugiye kuzatenga mu kinyarwanda muyace mu kinyarwanda ngo amagambo ya nayo ntavuga ngaruye ubuyanja nyine ni ikinyarwanda. Mujye mumbabarira. ukumva ubuzima bukugarutsemo. Rero hatekerezwa ukuntu abantu bafunzwe bafatwa. Ni ukuri ntabwo dukwiriye kujya tuvuga gusa uko byagenze gutya. Hari umuvandimwe nabonye urimo kugerageza kubasura, ariko nta nkuru yo kubasura mperuka kubona. Ongera ubishyiremo akabaraga usure abantu bafunze. Reka tubashimire cyane mwese mwakurikiye iki kiganiro cyacu. Ikiganiro ntekereza ko cyabaye kirekire kubera iminsi twari tumaze tutavugana. Ikiganiro n'ubundi kizakurikirwa n'ibindi kuko ndumva rwose imbaraga zo zagarutse kandi neza. Tuzagaruka twinjire mu myemerere, tugaruke mu rubanza. Ubwo tuzaba tuje mu rubanza wenda igice cya 4 cyangwa icya 5, sinibuka neza, ni igice cya 4. Tuzagaruka mu rubanza igice cya 4, tugaruke no mu bindi bitandukanye. Turi kumwe namwe, ntaho tujya, ahubwo mwebwe mudutera inkunga. Ni ukuri mudutera inkunga, murebe ibiganiro byacu, mufate umwanya mubirebe, mubisharinge, mubikwirakwize, mubihe abantu babirebe. Icyo tugamije ni ukubaka, ntabwo tugamije gusenya. Hanyuma ubishoboye ushaka kudutera inkunga mu buryo bumwe cyangwa ubundi, ni kuri 0788 aza kumubwira yandikeho kuko mu gutangira ntayivuze kandi hari abatarangiza ikiganiro. Ariko niba twatangiranye tukaba dusoje tukiri kumwe, ni ukuri wumve ko uw'agaciro gakomeye cyane. 0788 niyo nimero watubonaho kuri WhatsApp, kuri call, no kuri momo, no kuri word limit. Mugira akantu mushyiraho, dore YouTube isigara dukaniye. Hari igihe ugeraho ugasanga nta n'ikintu bashyizeho bakakuganga amadolari 70 ntageze. Tuzabaho dute kuko ibiganiro byacu ni mubishaka. Niba mwifuza ko ibiganiro bikomeza, ni mubirebe kandi mubihe n'inshuti zanyu nazo zibirebe, biduhe motivation yo gukomeza gukora ibindi biganiro. Ni ukuri turi kumwe, ntaho tujya. Ciao ciao. Qu'est-ce qui s'est passé et tu pleures comme ça? Il ne faut pas pleurer, un jour ça ira. Qu'est-ce qui s'est passé et tu pleures comme ça? Il ne faut pas pleurer, un jour ça ira. Ibyo bibazo bigutesha umutwe bizakemuka, nube turi Imana yonyine niyo nkuru shenge, niye duhe ingufu zo kurwanya umwanzi. Imana yonyine niyo nkuru shenge, niye duhe ingufu zo kurwanya umwanzi. Ibyo bibazo bigutesha umutwe bizakemuka, nube turi Imana. Ibyo bibazo bigutesha umutwe bizakemuka, nube turi Imana. Ngahihanagure amarira yawe, utagira usenge iyakuremye. Ngahihanagure amarira yawe, utagira usenge iyakuremye. Qu'est-ce qui
passer et tu pleures comme ça. Il ne faut pas pleurer, un jour ça ira. Qu'est-ce qui s'est passé et tu pleures comme ça? Il ne faut pas pleurer, un jour ça ira. Ne t'inquiète pas, Dieu le Tout-Puissant